Kugira ngo abana bose mbacire umugani badukurikiye muri kano kanya. Waba wifuza ko ngucira umugani? Ndagusaba kugira ngo nturangare, ukurikire iyi videwo kugeza irangiye, wumve umugani mwiza cyane ngiye kugucira. Iyi ni ingoma. Ingoma murabizi neza yuko mu muco wacu ari ikintu cyiza cyane, ari ikintu cy'agaciro. Ingoma zivugirizwa umwami. Ingoma kandi mu muco wacu wa Kinyarwanda himaga ingoma. Ingoma bakoreshaga bari kwimika umwami bayitaga karinga. Ingoma yo mu Rwanda bakoreshaga bari kwimika umwami bayitaga karinga. N'andi magambo y'Ikinyarwanda rero, abana tuzakibabwira, ndetse n'abakuru mudukurikiye mushaka kumenya bimwe mu bigize umuco wa Kinyarwanda. Ubutaha muri video yanjye ikurikira nzababwira uko igihugu cy'u Rwanda cyari giteye. Ese muzi Rwanda, iryo zina icyo bivuga? Hari aho bituruka. Izina u Rwanda rifite icyo rivuga, rifite n'aho rituruka. Nzababwira rero Gihanga Ngoma Ijana wahanze u Rwanda, mbabwire ukuntu u Rwanda yarutangiye. Rwatangiye ari akantu gatoya, ari agahugu gato cyane, rurakura, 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 ruba igihugu kinini. Nzababwira amazina amwe n'amwe yari agize kino gihugu cyacu. Ntago hitwaga Kimicanga, ntago hitwaga Kacyiru, ntago hitwaga Gitarama, ntago hitwaga Amajyepfo, Amajyaruguru. Nzababwira uko igihugu cyacu cyitwaga n'amazina yacyo. Kaduca umugani rero. Ngiye kubacira umugani w'abana bangahe? Batatu. Abana batatu. Abana batatu muzi ngo ni bande? Umwana umwe bamwitaga Ruda Runini, afite uruda, afite uruda, afite uruda. Undi bakamwita Rutwe Runini, yarafite rutwe, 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 afite urutwe runini cyane, runini, runini, runini. Akagira n'undi mwana bitaga Tuguru Duto. Tuguru Duto, ufite utuguru dutoya cyane tunyunyutse kandi tugufiya. Hanyuma rero abo bana uko ari batatu bavaga inda imwe, bakaba abana bari inshuti. Abana baratembereye, baragenda, bageze ahantu ku baturanyi bahabona igiti cy'amapera. Babonye igiti cy'amapera, Rutwe Runini agira gutya baruriye. Amaze kurira ati: "Ngiye guhanura amapera." Abandi bana bati: "Genda uhanure menshi utuzanire natwe turyeho twumve ko aryoshye." Rutwe Runini ariruka, ariruka. Yari afite urutwe rumeze gute? Runini, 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 nk'urwa Nkobime. Muzi ko Nkobime ufite umutwe munini na bya byanwa bye. Birangije rero, arangije kurira, rurira, rurira, agera hejuru mu bushorishori. Mu bushorishori murahaza abana? Ni hejuru mu mashami. Muratekereza ko hakurikiyeho iki? Reka twumve uko byaje kugenda. Ageze hejuru mu mashami, abonye ipera rya mbere ryiza ryiza ritukurije, aba arariciye, akubise mu kanwa. Amapera aryoshye, amapera aryoshye tu. Maze kumva ipera riryoshye, abaciye n'irya kabiri, abakubise mu kanwa. Aramira, arangije aca n'irindi pera nanone ararya. Ba Rutwe Runini, ba Tuguru Dutoya na Ruda Runini, aho bari birabayobera. Baribaza ati: "Ese ko atari kuduha?" Ruda Runini baramubajije ngo: "None se ayo mapera uri kurya urumva aryoshye cyangwa?" Kubera ko nyine yari ari kurya ameze gutya, bimunanira kuvuga kubera n'ubusambo. Bimunaniye kuvuga, abazunguje rwa rutwe runini. Mu kuzunguza rwa rutwe runini, urutwe ruba rurahanutse, ruba rwikubise hasi, urutwe ruba ruramenetse. Muratekereza ko haje gukurikiraho iki? Reka twumve. Urutwe rumaze kumeneka, Ruda Runini abibonye araseka cyane, araseka cyane, yikubita hasi, arigaragura, araseka cyane. Rwa ruda ruba rurahombotse, rurashwanyutse. Uruda rumaze gushwanyuka, Tuguru Duto biba biramuyobeye, ati: "Yababa we, ndabigenza ne kavandimwe banjye bashize?" Tuguru Duto ariruka, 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 ariruka cyane. Muzi icyaba cyaraje gukurikiraho? Aha Tuguru Duto ariruka, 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 ava ngaho ngaho, arenga nk'umusozi wo mu Gasyata. Mu Gasyata murahaza abana? Abatuye i Kigali mu Gasyata barahazi, ni hirya ya Nyabugogo. Amaze kwirukanka Rurenzonka mu Gasyata bwa ruguru butoya, baburananiwe nabwo buravunitse. Bumaze kuvunika, habura n'umwe wo kujya kubara inkuru. Sinjye wahera, hahera umugani rero abana, hahera umugani, hahera buguru butoya, hahera Nyaruda, hahera na Rutwe runini. Kubera iki? Kubera ubusambo bwabo. Murabyumva abana? Ubusambo nibwo bwatumye abo bose bapfa mu nzira, nta amapera batayariye kandi batageze n'iwabo. Iyi nkuru yatwigisha iki? Abana, mujye mwirinda ubusambo, mujye musangira n'abandi bana bagenzi banyu, kandi mujye murinda gufata icyo batabahaye. Bari bagiye guca amapera y'abaturanyi batayabahaye. Nimujya ku ishuri, mujye muhita mutaha. Nimugera mu rugo, mubanze musabe icyo mushaka mu rugo. Mwirinde gukora mu nkono, mwirinde kunyara ku buriri. Abana munyara ku buriri ntabwo ari byo, n'abana mukora mu nkono. Murakoze cyane rero. Umugani umunani mbafitiye umunsi ni uwo nguwo. Ubutaha nzababwira n'undi mugani. Ciao, yari Uncle Denicen.